Muraho neza, tugiye kureba uko wafungura account ya OKX. OKX ni exchange idufasha kugurisha coin zacu. Urugero, nk'izi coin iyo zigiye gusohoka akenshi uzarebe zikunda gusohokera muri OKX. OKX ikora nka Binance, abantu musanzwe mukoresha Binance murabizi. Iyi OKX nayo ikora nka Binance. Ni kuvuga ngo OKX ni exchange tubasha kugurishirizaho coin. Nk'igihe urugero nk'ejo bundi mwayira minsi ubwo Pi yabaga listed, mwabonye ko yabaye listed kuri OKX. OKX rero ngiye kubereka uburyo wabasha gufunguramo account. Nta kindi urakora, uraza hano kuri Play Store, uraza kuri Play Store, hanyuma nurangiza uze uyishakishe iyi exchange ya OKX. Uraza wandike rino jambo, uraza wandike OKX gutya, hanyuma ushakisha, uraryandika gutyo uri kubibona gutya. Hanyuma dore ngiyi application yayo, uraza uyinstall, uraza ukande install gutya, turi kuyinstall. Ni kuvuga ngo iyi OKX tubasha kugurishirizaho coin. Wenda urugero, hari nk'abantu nagiye mbona kuri Pi network, hanyuma nkajya nkabona niba yarasanzwe mininga, ugasanga wakugira aze ku isoko we yigurishirize coin za Pi, ahubwo akazigurisha abamine bagenzi be, kandi mu by'ukuri nawe yakagombye kwigira ku isoko akazigurisha. Uyu munsi rero ngiye kukwereka uburyo bafungura iyi OKX. Wenda urugero, hari nk'abantu bari ku mininga Ruby network, abari ku mininga za Tokecoin, hari za Velo, hari na za PX network. Hanyuma igihe umunsi izo coin zagiye ku isoko ku buryo uzabasha kuza hano kuri OKX, mbega iyi OKX ni isoko tubasha kugurishirizaho coin, hanyuma uzaze nawe uzigurishe. Mbega nyine hano ni ukwigerera ku isoko. Hano uba wigereye ku isoko. Hari abantu benshi rero ubusanga bari kuzigurisha bagenzi babo, kandi mu by'ukuri nawe yakagombye kujya ku isoko akigurishiriza. Wenda urugero, hari nk'ukuntu ushobora kuba ufite ibicuruzwa ugiye nko kubigurisha ku isoko, hanyuma kugira ugere ku isoko aho ngo ugasanga ubigurishirije mu nzira, nyine ugasanga ubonye umuguzi wo mu nzira, kandi umuguzi wo mu nzira yabasha kuguhenda cyane, ntabwo ari nk'uko wabasha kwigerera ku isoko. Ibyo bintu rero nizere ko muri kubyumva neza cyane. Uraza udownloading iyi application, uraza uyidownloading witonze cyangwa se uyinstall. Iyi application ifite megabyte nyinshi cyane, ifite megabyte 160 na zingahe n'eshatu. Uraza uyidownloading, biragusaba kuba wenda uri ahantu ufite network ihagije cyangwa se uri kuri wifi. Uraza uyidownloading witonze, urayitegereza nyine, urategereza irangi. Guys, niba utari wakanda like kuri video, nkandire like kugira ngo tujye tubana no mu zindi video. Nanone niba utari wankandira na subscribe, uyikande kugira ngo tujye tubana no mu zindi video zigiye zitandukanye. Noneho nta kindi urakora, urabona application yacu yageze muri telefone. Turaza tuyirebe aho turebera ama application. Dore ngiyi OKX, dore ngiyi ifite iyo logo imeze gutyo, dore ngiyi. Niba nta referral code ufite, uyireba aho ngaho kuri screen yawe, irabasha kwinjiza hano muri OKX. Noneho uraza ukande open, uraza uyifungure. Ndashaka mbereke step by step kugeza iyi OKX dufunguyemo account. Urayibona ni gutyo ifunguka, urabibona, dore ni gutyo ifunguka. Urayibona, dore ngiyi. Hanyuma turaza dukande hano handitse sign up. Bitewe nuko tugiye gufunguramo account, ntabwo turaza hano kuri login, ntabwo turaza hano kuri sign up. Turaza kuri sign up tuhakande. Nitumara kuhakanda, bitewe nuko turi mu Rwanda, urabona ko basi baturi commandinga mu Rwanda hano. Urabona ko basi badushyira ko turi mu Rwanda. Hano barakubaza ngo where do you live? Ni kuvuga ngo nyine hano bari kukubaza ahantu uri cyangwa se ahantu herereye. Hano nusanga hano harimo igihugu cy'ahantu utari, uraza ukande hano. Urahakanda. Numara kuhakanda uze uhitemo igihugu. Bitewe nuko turi mu Rwanda, twe turahitamo Rwanda. Niba uri mu Burundi urandikaho Burundi. Niba uri muri Kenya ni Kenya uri bwandike hari. Numara gushakisha hari Rwanda,
uragaruka kuri aka kantu, uraza wemeze kuri aka kantu, ako ngako kano uraza ugakandeho kabe gutyo. Hanyuma ugaruke hano, uragaruka hano handitse create account. Hano ndakeka muri kubireba akantu ku kandi, urakanda hano kuri create account. Iyi video iragerageza kuba ndende, ndakugira inama rero yo kwihangana ukayireba, bitewe nuko ntutayireba ni kazi yako, nta kazi kawe. Okay, uraza noneho hano, ahangaha barakubwira ngo enter your email. Hano bari kukubwira ngo ushyiremo email yawe, email uzajya ukoresha nyine. Hano ugomba gushyiramo email usanzwe ufite, ugomba gushyiramo email usanzwe ufite, usanzwe ukoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi, bitewe nuko hano uzajya uyikenera cyane, nko koherereza coin cyangwa se kugurisha coin, kugura coin, hano uzajya uyikenera. Okay, uraza noneho uyandikemo, reka tuyandike, uraza uyandike, dore niyo email twe dushyizemo email. Numara kuyishyiramo witonze, urahita ukanda hano handitse sign up, urahita ukanda ahangaha handitse sign up, utegereze, urategereza mu gatoya. Hanyuma hano ikintu barahita baguha, reka dutegere. Okay, barahita baguha kano kantu. Aka kantu kano ni nk'akazamini, kano utuntu batwita ngo niba ari pools, batwita dupools. Okay, uraza aka ni akazamini, urakabona dore ngaka hano, kano kamenyetso akangaka, kano turakafata tukajyane tukaringanyize n'aka ngaka, turagashyiramo hano, sinzi niba muri kuhabona, turagashyiramo aho ngaho. Okay, noneho turagashyiramo aho, ariko twabanje gukurura aka ngaka, kano kamenyetso kari hano, aka ngaka kano turagakurura turakazana neza, nituringaniza n'aha ngaha hano, nituringaniza n'aha duhite turekora urutoki. Hanyuma iyo ubonye kano kamenyetso utakishimiye cyangwa utari bugashobore, uraza ugakanda hano ahangaha ukasaba kandi nyine. Okay, noneho reka tubikore, turafata urutoki dukande hano muri tableau, dufate kuri kara kamenyetso tukajyana gake gake, tuze tukaringanizemo hano neza, murabibona ko karimo neza. Hanyuma uhita urekura urutoki, urabona tuhise tugakora, urabona ko nta kantu koroshye. Hano batwohereje message kuri email, kuri ya email yacu batwoherejeho message. Hano ni agakode nyine, turajya muri email, katuze muri email, tujye gushaka email, dore ngiye application ya email. Hanyuma dukore refresh, turafreshinga nyine. Gufreshinga ndabizi mwese murabizi, no kumanura urutoki nyine, gukurura umanura urutoki gutya. Okay, dore ngiyo message. Hanyuma uraza ufate kano gakode, dore ngaka, uraza ugakopi, hakandamo hagati nyine, ukande copy, ugaruke muri ya OKX, dore ngaha ndakeka muri kuhabona. Uraza nanone uyipestingemo hano, subibona, urakora paste. Hari umuntu utazi gukora paste? Ntawe. Okay, noneho ahangaha hano turashyiramo nimero ya telefone, barakubwira ngo add a mobile number. Hano turashyiramo nimero ya telefone, bitewe nuko urabona ko hano uraza uhindure igihugu nyine, bitewe nuko twe turi mu Rwanda, urabona harimo code y'u Rwanda, turashyiramo nimero yacu ya telefone. None hano turashyiramo nimero ya telefone twitonze, nitumara kuyishyiramo dukanda hano handitse next. Okay, tukimara gukanda hano handitse next, nanone hano baratwohereza aka message kuri ya nimero ya telefone, reka tukarebe. Okay, hano uraza ushyiremo ka gakode bakohereje kuri nimero ya telefone, yira nimero washyizemo. Hanyuma uraza ugashyiremo witonze, urakareba ugashyiremo iyi nimero nyine, ugomba kuba uyifite hafi kugira ngo ako ka message bahite bakaguha. Okay, noneho ahangaha murabibona ko baratubwira ngo dushyiremo password. Password nabigishije gukora password iri strong cyangwa se password ikomeye, narabiberetse. Urabona hano baratubwira ngo create password, dukore password. Hano barakubwira ngo hano ugomba gushyiramo nibura character kuva ku 8 kugera kuri character 32. Password nyine igomba kugera kuva ku 8 kugera kuri 32. Ni kuvuga ngo ntabwo ugomba gushyiramo izi munsi y'umunani. Okay, noneho hano bakakubwira ngo hano uraza gushyiramo akamenyetso nibura
kabe wenda inyuguti aba ari ntoya, n'aha ngaha ushyiremo inyuguti wenda nibura ibe ari nini nkuru, urabivangavanga nyine. Hano bakakubwira ngo uze gushyiramo n'umubare runaka, hanyuma uze gushyiramo n'akamenyetso kamwe muri utu ngutu. Ndakeka murabibona, nabigishije gukora password iri strong, reka twe tuyishyiremo. Okay, numara gushyiramo password uraza ukande hano handitse next, urashyiramo ya password nyine iri strong ikomeye, ukande next. Urabibona, urakanda next, utegerezeho gatoya. Okay, hano noneho baratubwira ngo dushyiremo security ngo passkey ni ukuvuga ngo passkey ni agapassword runaka nyine. Hano baratubwira ngo tugashyiremo, turaza dukande hano handitse add passkey, hano tuze tugashyiremo ako gapassword bashaka ko dushyiramo. Uraza ugashyiremo, hanyuma ukande continue, nurangiza ugashyiremo. Hari igihe bari bukuzanire telefone yawe n'ibikoresha fingerprint, barakuzanira bagushyiramo fingerprint yawe uyishyiremo. Ni akantu koroshye ahangaha, ntabwo ari ibintu birenze. Okay, noneho hano barakubwira ngo confirm your live, hano barakubwira nyine ngo confirm ahantu uri. Hano turaza dukande next. Hano noneho bakatubwira ngo select any ID type, ni kuvuga ngo hano hano batubwiye ko tugomba gushyiramo nimero. Hano nyine ni kuvuga ngo hano hari uburyo butatu, ndakeka murabibona, hari uburyo butatu. Bari kutubwira ngo dushyiremo driving license, impushya zo gutwara ibinyabiziga, cyangwa se dushyiremo nationality ID card, irangamuntu, cyangwa se dushyiremo passport. Ni kuvuga ngo hano turashyiramo ikintu dufite, bitewe nuko twe dufite uburyo bw'irangamuntu, turaza dushyiremo irangamuntu. Turakanda hano handitse nationality ID card, hano aho ngaho niho turi bukande. Turaza tuhemeze, nitumara kuhemeza tuze dukande next. Hano next, hano nyine hano tugiye gukora icyo bita verification cyangwa se verify, kugira ngo nyine batwemere nk'umuntu nyine. Hano barakubwira ngo enable camera permission, hano tugomba gufungura ama permission kugira ngo irangamuntu yacu tugire ute tuyifotore. Nituza tugakanda hano next, ahangaha turaba tugiye kubifungura, kanze noneho tubifungure. Okay, turaza noneho akangaka tukemeza, turakanda continue, hanyuma tuze dukande hano handitse allow. Hano nyine nukwemeza ama permission kugira ngo duhe uburenganzira kamera ifunguke. Urabibona ko hano biri kurodinga, turaba dutegereje gatoya, turategereza gatoya kamera ifunguke. Okay, nanone barahita batugeza hano ngo get your national ID card ready. Hano ni ukuvuga ngo hano barakwereka uburyo ugomba gufotora kamera yawe nako irangamuntu yawe. Okay, uraza hano noneho ukemeza, uraza ukemeze gutya, hanyuma ukandi hano start verification ahangaha hano. Okay, urabibona dore nubwo buryo. Hanyuma noneho turahita tugira ute, turahita tureba ahantu hameze neza kugira ngo tugire ute dufate ifoto. Okay, urahita uza noneho numara gufata ifoto yawe ukande hano nanone handitse next ahangaha kugira ngo dufate n'igice cy'inyuma. Uraza ukande aho ngaho handitse next, turahakanda, niturangiza nanone dufate igice cy'inyuma. Urafata igice cy'inyuma witonze. Okay, numara gufata n'igice cy'inyuma, hanyuma uze nanone ukande hano handitse next. Uraza ukande kuri next. Hariya no kuvuga ngo tumaze gushyiramo uburyo bw'irangamuntu. Noneho hano tugiye kugira ute, bari kutubwira ngo ready to take a selfie. No kuvuga ngo hano bari kutubwira ngo twitegure noneho dufate selfie. Hano tugiye kwifotora nyine. Tugiye kwifotora, turaza dukanda hano handitse next. Noneho tugiye kwifotora. Hano ni selfie y'imbere nyine. Urafata selfie y'imbere,
urafata selfie imbere, uragenda ukurura telefone uyegereza isura, kugira ngo ifoto yawe bayemera. Hanyuma hano urabona ko baratubwira ngo I can take up to 2 minutes, we notify you answer your information has been review feel free. Nukuvuga ngo hano bari kutubwira ko biratwara iminota 2 kugira ngo ibintu byacu barangije kubisuzuma, barebe niba koko dukwiye kuba verify cyangwa se niba ibintu byacu byuzuye. Hano urategereza. Okay, tugitegereza rero urabona bahise batwereka ngo edit your permission. Hano bari kutubwira ngo tweditinge amakuru ari kwiranga muntu yacu. Gusa twe bitewe nuko ibintu byuzuye neza, turaza dukande hano handitse update. Twe ibintu bimeze neza nta ribi, turabona ko ibintu bimeze neza, turikandira hano handitse update. Ikindi tumara gukanda update, hano bareta batubwira ngo enter your address. Hano nyine ngo dushyiremo address yacu, ahantu nyine turi mbega muri make. Use the address where you are currently live. Hano bakutubwira nyine ngo dushyiremo address y'ahantu turi nona. Ukereka dushyiremo noneho, gusa nge ndabona byijyanyemo. Hano ikintu ndi bushyiremo street, ndareka nshyiremo hano province, reka nshyiremo Gasabo. Ndabona byanijyanyemo Kigali Gasabo province, Gasabo city ni Kigali. Zip code, ahangaha kuri zip code uraza ushyiremo 04 cyangwa se 05. Hano nyine urashyiramo ibyo ushatse. Hano street turashyiramo ikira, reka dushyiremo naho Kigali. Street reka dushyiremo Kigali. Ndabona hari ibintu biri kugenda byishyiramo, ubanza bikurikiza aho umuntu ari. Hari ibintu biri kugenda byishyiramo. Reka mbirekere gutya, n'ubundi ibi ni umuhango. Ntabwo ari ngombwa ngo ushyiremo ibihuye neza n'ahantu herereye. Okay, urahita uza ukanda hano handitse next. Ibi ntabwo ari ngombwa ngo bibyuzuze neza ngo by'ahantu herereye, ko n'ubundi ntabwo bose baba babona ahantu herereye. Okay, gusa biba byiza nyine guhuza n'ahantu uri. Hano urabibona ngo baratubwira identity verified. Ni kuvuga ngo you are complete your identity verification, get started your crypto journey now. Ni kuvuga ngo hano bari kutubwira ko umwirondoro wacu wabaye verify, bawemeye. Hanyuma tugomba gutangira urugendo rwacu kugira ngo dutangire mu rugendo rwa cryptocurrency. Hanyuma turaza duhita twikandira hano handitse start. Ahangaha urabibona ko ahangaha account yacu dusoje kuyikora. Guys, account yacu dusoje kuyikora ahangaha. None reka turebe niba yabaye verify byanyambye. Turaza hano ahangaha kuri utu tudomo, turaza tuhakande turebe ko account yacu yabaye verify. Urabona ko account yacu ihise iba verify. Subibona dore ngiye, urabibona account yacu ihise iba verify. Ni kuvuga ngo hano ubwo account yacu ibaye verify, twemerewe kugura coin tukanazigurisha. Hano nta kintu tutemerewe, ibintu byose turabyemerewe hano. Okay, noneho hano bari kutubwira ngo add to favorite. Hano ahangaha ngo add to favorite. Hano ni bari kubwira nyine ngizi coin izi crypto izi ngizi ngo kande hano add favorite kugira ngo nyine zize imbere, bitewe nuko urabona ko zingizi nizo abantu benshi bakunda gukoresha. Ni nayo mpamvu baba bazizanye gutya ngo mbega tuzikunde, tuzishyira ahantu nyine kugira ngo zite ziza. Urabibona? Si ubibona? Urabibona dore ngiye hano harimo amacoin menshi, harimo ibintu byinshi cyane. Nzabereka uburyo noneho tubasha kuhagurishiriza coin
ni ibintu byoroshye cyane, nta nubwo ari ibintu bigoye, ibi ni ibintu byoroshye. Niba hari umuntu muri mwe uzi gukoresha Binance, n'ingiyi iroroshye cyane, yamworohera cyane bitewe nuko ni ibintu byoroshye. Hano nzabakora indi video noneho mbereke uburyo tubasha kugurishirizamo coin akenshi, ariko nzabakorera video ari uko hari coin turi kumayininga yagiye nko ku isoko, wenda no urugero coin imwe mu zo turi kumayininga nijya ku isoko, mukeneye kuyigurisha nibwo zabereka uburyo twabasha kuyigurishiriza hano kuri iyi OKX. Iyi OKX ni nziza cyane, abantu benshi bari ku mining ziriya mining turi gukora ntabagira inama yo gufunguramo account bitewe nuko muzayikenera cyane, bitewe nuko urumva ntabwo wagurisha coin udafite OKX cyangwa se Binance, ntabwo wayigurisha, cyangwa se za MetaMask. Gusa iyi niyo nakugiraho inama yo gufungura kugira ngo izabashe kugufasha. Okay, niba ukeneye kwiyandikisha rero ureba aho ngaho hari referral code, uze kubasha kuyikoresha aho bari bukwakira referral code kugira ngo ubashe kwiyandikisha muri OKX. Twongere dusubire mu zindi video ziri bukurikira.